West TV Show. West Show. Show, show, show. Kibazo umuzamu uri buze Wizewe uri umusimbure nawe arizewe neza. Siboneri ni Tamare. Siboneri ni Tamare. Wasiri, soma, twari tugeze kuri Messi. Iriya kadimi wabonye uburyo yanditse? Kadime ndiyaye Kadime. Nizera ko atari iya Rayon Sport. Iyi ni iya Rayon Sport. Ni iya Rayon Delphin. Ngabo yarahari se? Kaba Iri kuri kamwisovye. social media. Kaba kamwisovye kari akantu. K ni ibanza, H ikabamo hagati. Iradukunda Pascal Messi ni uwa gatatu kuri liste ya Gingoma. Ganijuru Elia, Sabimana Aimable, Mugisha François Master, Kanamugire Rogers, Mvuyekure Emmanuel Soboslai, Tuyisenge Arsene, Mitima Isaac yaragize ikibazo cy'amaso kuri match ya Vision, ariko bari tayari. Iraguha Haji. Ego. Arahari. Serumogo ari. Ego. Rudasingwa Prince Yusef Lab, Ndekwe Felix, Bugingo Akim, Karisa Rashid, Muhire Keve, Paul Gomis Alon ndetse na Charles Bare. Ari hehe mushuti wawe wundi? Agogose. Bamutegera indege cyangwa Kazuba Gogo nawe ntiyari akwiye kuba ari mu bandi? Cyangwa Bishoboka, byararangiye. bamutegere indege. Rero yariyakiriye, yamenye ko yahiye. Yahiye amatama. Njye ndireyo nambwira ntitahire, nzajya Kuko nguhera Rayon muri Sport wazi. bateye ikarita kandi njye ndabyumva. Buriya tuvuga kugura nabi, ariko dusaba ko dutekerezaho. Rayon Sport muri phase retour yari ikeneye umwataka ukomeye kandi nta mafaranga ifite ari bugure umwataka ukomeye. Urugero, yagura amasezerano y'uwa Bugesera. Abenshi hari uwambwiye ati: "Kuki bataguze Erija?" Erija cyangwa Eriya byari kugorana. Icyo bakoze ni ukujugunya ikarita. Umu agent aravuga ati: "Njye mfite abataka, bushobora kubakoresha guhemba gusa, niba garagaza ko ari abahanga, ubwo saison nirangiye tuzavuga." Ariko ibaze Rayon Sport kuba ifite harya abanyamahanga ni bangahe bemewe? Sinzi, na kajagari nabyo biriya nabyo. Batandatu. Simbyemera. Ferwafa ikeneye kugira umubare nyawo, kuko kubera ko aya makipe yacu atagira icyerekezo. Aho munanyibukije. Si batandatu? Urabona ngo abanyamahanga ngo bemewe, ngo watunga abo aribo bose, ngo ariko ngo ugakoresha batandatu. Ugakinisha batandatu. Rero igahora igura, ukaburamo n'umwe Ni gusa. batandatu. Squad yawe igira umunani. Aho ugura! Batandatu bakina. Uziko Rayon irutwara kugira abanyamahanga batatu bakora itandukaniro, aho kugira ngo ugire 10, ushatse wagira batatu gusa. Ingingo ntuyizana, urancumuza cyangwa mpamagara umunyamategeko wanjye. Ese Iyi résultat. Rero ni uguhora igura ngo Suruta urabona abana. ngo icyiza ngo watunga abo ubonye bose. Résultat. Rayon Sport kuri Etoile de l'Est, Rayon ntigiye kuyitsindagira. Ni ukubaza ngo ni bingahe? Ikibuga si kibi, bya bindi itsindwa i Musanze mu kibuga cyari kibi, ariko yatsindwa Rubavu ukabura urwitwazo. Rubavu ko ari tapis se, ikibazo cyari iki? Gutsindwa na Marine cyangwa Etincelle. Ariko Kazu, dusubire inyuma gato, yari yayihatsindira? Ubwo ni ukwibuka igihe iheruka mu cyiciro cya mbere byagenze bite? Ingoma. Ntabwo yari yayihatsindira. Yari draw. Ntabwo yari yayihatsindira rwose. Cyaba ari ikibazo. Yari yayihatsindira, kuko ndibuka ko yakibonye kare, Petero aracyishyura igihari. Aga bravo. Aracyishyura, basubiyeyo ubu nta myaka 2 bigeze bahamara, bahageze bikoza hano, Bahita bamanuka. bagaruka. Iyo saison imwe Harya baranganyije. Wari waraje hano? Iriya. Wagiye Ingoma ryari, ko numva wagiye kureba umukino Ingoma? Oya, w'Ingoma nagiye kureba n'uwa saison ishize wa Muhazi wandi wabaye iminsi 2, umwe wabaye iminsi 2. Nibyo, nibyo, nayo mbyita. Umwe w'iminsi 2. Nahise mwibuka nanjye. Ubwo rero ntiratsinda Ingoma. Ntabwo iratsindira Etoile de l'Est hariya. Itazatengwa abafana bayo batajya bayibona. Hari igihe banganyije kimwe Ubona kimwe. ubona Kadenesi, ubona Nyine Kadenesi. iyo match imwe yabaye ndabyibuka. Kadenesi nta rwitwazo. Rayon yakibonye kare. Ni saison mbere yuko Etoile imanuka. Yego, icyo gihe 1-1. Petero yaracyishyuye. Mu kwa gatatu 2022. Niho yatangiriye urugendo rwo Rwo kwibabaza. kumenyekana. Rwo kwibabaza. Kubera ko yamwirukanye ari aho tuzahurira hose. Ndajya ngukubita igitego, urwo rugendo niho rwatangiriye, yayirashe igitego abantu bose bagwa hasi. Ariko ejo bundi Bari yarakibuze. bamaze kubara amanota 3 ya Rayon Sport, bavuga bati: "Ah, byarangiye, Rayon yaribonye," ko yari yatsinze igitego kimwe hakiri kare. Yayirashe igitego cy'umwambi yanura, avuga ati: "N'undi munsi ngiye, ntabwo ndi umuntu usanzwe." 1-1. Umuntu wo mu Giturusi ati: "Umuhanda baracyawukora, ntabwo urarangira, wa muhanda twavugaga." Ugeze he? Batubwira aho ugeze. Ngo baracyawukora. Mu gihe kiri imbere hari ikintu abantu batazitwaza: imihanda izaba ari imikeka. Hitimana rero. Imeze nk'imikeka, mikeka. Nyamara ngo ntabwo ari Peter. Ninde wagitsinze? Ngo barabara mikeka tu. Ninde wagitsinze? Ngo ni Cukudi Samuel Cukudi, nibyo. Kuwa mirongo Assist ya cyenda Peter. yiruka Assist ya Peter. ikibuga arakizenguruka yiruka. Nibyo. Bombi batsinze ibitego byinshi. Samuel Nibyo. Chukwudi. Ndibuka yanagitsindishije umutwe. Kandi nawe rero yaramwanze, nawe yari afite umujinya. Nibyo, nabyibutse. Ariko yaje Ahubwo uwo muntu yaje umunsurize kuburira cyane he? rwose. Chukwudi Uwo muntu, uwo muntu umunsurize rwose. Chukwudi yaburiye he? Ntawamenya. Yasubiye iwabo muri Nigeria. Yagiye ashonga nk'isabune rwose. Ni Ashiduka Mr. yitaye. Patos unyandikiye ati ni Chukwudi, tijye nari mpari. Cyane rwose. Yakoreragayo, ngo yakoreragayo. Ariko Ubwo rero- njye nibukaga ko ari 1-1. Kadanesi mu gasura ntabwo. N'icyo gitego cyaje mu minota ya nyuma, ariko sinibukaga umuntu wagitsinze exactly niba ari Ariko Peter- urumva ntabwo bahahuriye kenshi. Bari Rayon abantu Sport babiri. na Etoile Oya. ni rimwe gusa. Ni rimwe, bagiye guhura bwa kabiri muri shampiyona. Bwa kabiri muri shampiyona. Aribyo mvuga ngo ukurikije aho Etoile de l'Est ihagaze iri, Dukwiye kwibaza ngo ni bingahe. N'uburyo ahubwo yanganyije na Musanze, niyo tubabajije. Musanze yayihaye inota, Musanze iwayo ku kibuga cyayo. Ni Musanze. Musanze baranganyije, ariko kwa Etincelle niho baheruka ejo bundi. Naho Etincelle barahanganyije. ahubwo niho Baranganyije, ariko na Musanze baranganyije. Naho barahanganyirije. Saison naho baranganyije igitangira. kuko ayo manota abiri babonye mu ntara ni igitangaza ko Etoile de l'Est iroroshye. Kazungu Clever Mu rero. magambo asobanutse, Etoile de l'Est iroroshye. Iri mu makipe yoroshye cyane ari muri iyi Ntabwo shampiyona. ntabwo yoroshye, iroroshye cyane. Kugira ngo inapigwe neza, yishyiriramo abataka bayisatira icyarimwe. Gomis Ibyo icyenda byo kuvuga ngo bari uruhande rumwe, urundi Arsene. Gomis ngo byaranze. Gomis nibyangaze Cyangwa gusohoka. Prince. Ah, Prince iyo umubanje mu kibuga buri bumwangirije ibintu. Prince no ku munota wa mirongo Mu wa irindwi. 70 kuzamuka. Burya ariko nanjye icyo kintu nagishyigikiye. Kumufata Gomis ukamubanza mu kibuga ashobora umwica ibintu kudatsinda, buriya. ariko akagora abadefanseri. Urabizi ikipe zo mu ntara, Prince rero iyo yize. abadefanseri benshi ni mécanique. Gomis kuri ziriya mbaraga n'indeshyo, bashobora kumutega ukabona penalty. We aba ahari kugira ngo abananize. Urumva ufite Gomis, ufite na Bare, bafite imbaraga. Manuriramo Arsene- icyarimwe intwaro. Niwe mutekinisiye cyane. Ushatse wanakina 4-4-2, ariko niyo wakina 4-3-3. Batatu b'imbere ni abataka gusa. Gusa. Arsene, urundi ruhande Bare, ukatakisha Paul Gomis. Gomis ku 9. Inyuma yabo hari Kevin. N'ibisanzwe. 10. 8. Rashidi. 6. Rogers. Bugingo Rogers. Rogers. Oya, ni ubwo ni Kanamugire Rogers. Kanamugire Rogers. Kanamugire Rogers. Yego, Akim uruhande rumwe, urundi Ni Serumogo, ubwo nusha abana. Axe centrale. Kazungu. Aimable. Kazungu ariko ntiyemera ko Ganijuru akina uruhande rumwe na Bugingo. Oya, twarabihakanye Ibyo nawe. simbyemera. Ikipe Shyiraho nka Rayon Charles Shyiramo Bare. umuntu Ikipe nka Rayon umwe. Sport uba ugaragaza Shyiramo ubwoba. abataka, Ibisobanuro ubanze byose watake kwanza. wasobanura. Nta muntu uzi umupira Ubu wabyemera. ni se abadefanseri babiri ku ruhande rumwe ugiye gukina na Etoile n'abiki cyangwa Vision? Iyo ari yose rero ikipe Manuramo nkuru. imiriro. Umuntu uhura na Rayon wese Gira afite ibisubizo ubwoba. byinshi muri Abadefanda. kiriya gice gisatira. Yewe mifatamo igisobanuro cy'ubwoba bwa Rayon. Kazu ariko Ntabwo wakinisha abadefanseri n'uwo babiri. Gomis namuha icyizere amubanzemo, amushyire ku 9 Kwanza Bare uruhande rumwe. Mukubita iminota 70 abantu babanze bamureba. Noneho Kuko umupime Messi, bya nyabyo. mumenye ngo niyakiza birashoboka ko ataheruka gukina. Ese azakina neza yicaye? Ntabwo bishoboka. Ni nacyo Ni mumuhe kintu. match nyinshi. Abanze. Hereza umuntu iminota 70. Barahembwa. 70 Kuko ifunze. icyo tubona twemeranya, 45, umwongere n'indi. Icyo twemeranya twese, Gomis arusha Agogo. Oya, Niyo aramuzi. N'abamubonye iminsi Niyo mike mpamvu ari tushe muri ye. 20 Agogo atarimo. Gomis arusha Agogo, niyo mpamvu rero ugomba kumuha umwanya wo gukina. Abya abyina bimunanire, umusimbuze ushyiremo Prince. Ariko 9, umenye ngo ufite abantu babiri. Buriya binarangire barebe kumubara ku 9, mubare 11, umenye ngo 9 ni babiri gusa, ni Gomis na Prince barwanira umwanya. Kuko afite Bare, afite iyo physicality, afite imbaraga, ariruka, aragundana. Kumwaka umupira Niba ari biragoye. ukudefanda yabikora, niba ari gusatira yabikora, niba ari Gufasha Bugingo gusubira inyuma birashoboka. Noneho Gomis wamurekere hari imbere, abe nka finisher, bamuzanire. Arsene gufasha Serumogo mu gihe bibaye ngombwa arabishoboye. Noneho Gomis we akazi kayaguma hari imbere. Arsene nananirwa Tsindira. n'ibyanga bahita Muhire bashyiramo akava kuri Haji. inyuma aragukorera akazi kose ukeneye. Bararazikuzanira gushota, umuzamu akawurekura. Kuba abonye ko Kevin azi gushota na Rashid akeneye gusubira mu bihe bye, gushotera kure ku buryo umuzamu awurekura, Gomis amuriho yananirwa gutsinda, si umuzamu wamushubije. Uyu mukinnyi akeneye iminota Ariko 70. ntituvuga gusa ngo yaraflopinze, ngo yego, ngo nibyo. Muhe icyizere kwanza, abanze ajye mu kibuga abantu Ntarakina bamurebe. match 10 ngo tumenye ngo kuko aratwereka ko arushaho Gogo. Muhe igihe rero, muhe match nyinshi ku buryo match 10 nizirangiye tuzavuga tuti koko Gomis si urwego rwa Rayon. Ariko Gomis yaba ku rwego ataba ku rwego, Bare yaba yiruka atiruka, Muhire Kevin yakina 10 cyangwa yakina 2, Rayon Sport utegetswe kubona amanota 3. None kugira ngo bisobanure neza, nta nubwo ari Etoile de l'Est gusa. Rayon Sport isabwe kudatsindwa, kutanganya. Utegetswe kubona amanota 3. Abareyo mwese mumanukanye n'ikipe. Buri kipe yose, kuko abakinnyi kuko iyo mwese. Forme niyo igufasha mu cy'amahoro, iyo forme ya shampiyona. Njye nabaha urugero n'ubu na rubaha. Kasambungo yabwiye abantu bahise i Kigali, yari afite APR match ebyiri, iya shampiyona nibanza, iya finali igikombe cy'amahoro niyo ikurikira. AS Kigali ntacyo ya shampiyona yari yimariye. Yari iya gatatu, itsinda itsindwa, ntibikora ku mwanya yari iriho. Wa gatatu urangira ngo ni nk'uwa kane cyangwa wa gatanu. Kasambungo aravuga ngo nintsindwa shampiyona, APR izantsindwa na finali. Forme zo gukina finali neza ni ugutsinda APR. Forme za Rayon zaho igikombe cy'amahoro ni shampiyona. Uko utsinda muri shampiyona, iyo morale mu bakinnyi ibihari ni nacyo kiguhesha kwitwara neza mu gikombe cy'amahoro no kugitwara. Ariko niba shampiyona utatsinda yitware ngo muranganyije, icy'amahoro Na vision uzaba match yo utakigwiriye. kwishyura yakwishyura. Icy'amahoro uzaba utakigwiriye nubwo ari ugukuranwamo. Ukeneye kuba ufite iyo forme muri shampiyona uratsinda, mu cy'amahoro uratsinda. Vision yo yavuyemo, turabona ko yavuyemo demi finale ni Mukura, ni Bugesera, aller retour zose utsinda, winjira finale uvuga uti reka mpangane kuko simbona igihagarika APR, kampangane na mukeba turamenyeranye, twisobanure. Reka mbanze nkure mu nzira Kubita, kura izi za birantega, njye guhura no dusanzwe duhura. Kuko uwo bushize naramwitsindiye, reka twongere duhure. Twongere tubisubiriremo: abareyo kujya gutsinda Amagaju ugakurikizaho na Vision, ntabwo birangirira aho, akazi karakomeje. Buri match. Na Semo. Polisi yanyuzemo, ibyo ntabwo birangirira aho, akazi karakomeje. Niba waratweretse ko Nubwo igikombe ntacyo, uri uwa kabiri, ariko match zawe zari zisigaye zose warazitsinze, kuko iyo forme ushyizeho run nini iyo yo forme gutsinda. Cyane, ushobora gutuma na mukeba umutsinda, kubera ko urabona nk'ubu APR ishobora kuzahura na Rayon itaratsindwa. Birashoboka ko icyo gihe kubera iyo forme wanayitsinda nayo. Ni ibintu bishoboka. None se niba turi kubona uyu Nubura muvuduko Rayon igikombe Sports iri wenda kugenderaho, ukakibura, ariko ikurusha nk'atatu, ni ukuvuga ngo nta gap nini abareba bakeneye nabyo kumvamo. Birakenewe ubwo yego wakibuze, ariko yakurusha atatu gusa, nawe utwara icy'amahoro. Icyo gihe ibyo ni ibintu byumvikana ku munzani. Sinatwaye igikombe cya shampiyona, APR yarusha atatu gusa. Tugeze finali igikombe cy'amahoro, ni urugero, ndayitsinda, itwara igikombe kimwe, nanjye ntwara ikindi. Ibyo ni ibintu bisobanutse. N'uyu mutoza mushya, abantu bavuga ati dore umutoza rero yari ikeneye. Turatanga ubutumwa rega na mete nawe tumuha, ntabwo akiri mushya mu Rwanda. Ejo unaniwe ikipe yarembye ya nyuma, nawe byatuma abantu batangira gutekerezaho. Ukeneye gutoza Rayon nk'umuntu ukeneye gutoza saison yindi. Tanzania nibo badukanye imvugo ivuga ngo uyu uko mureba Pasika azaba atagihari. Iyo Noheli yegereje, ngo uyu hatakura Christmas, uyu ntabwo azarya Noheli agihari. Ubu ni ikintu abanyamakuru basigaye bakoresha, ngo iyo mwitegereze mbona kuri Noheli azaba adahari. Mete se Ubu rero Pasika kwerekeza iragera agihari? mu kwa kane baravuga ati uyu mutoza kuri Pasika azaba ahari. Kuri Pasika araba ahari Azarya se? Pasika hano Tanzania. Mete rero nawe akeneye gutoza nk'uzatoza saison itaha ya Rayon. Ariko kuva yarazanye umudamu, biragaragara ko azahaguma. Saison azayisoza ndabyumva, ariko ikurikira se azayitoza? Madamu hari ntabwo yasiba kwitoza, ngo ni ikimenyetso Oya, cyereka ko agomba kuyitoza agomba cyangwa gukubita kutayitoza bizagenwa nawe. isi n'umugenzi. Nibyo azerekana. Rero ibyo nkubwira, Umusaruro we niwo kuva yarafashe icyemezo akavuga ngo na madamu ndamuzanye, Ntabwo ari umuhamagare. Urumva ngo kuzinga Kuko sinzi urabona- niba rero yaramubwiye ngo Urumva ngwino, kuzinga igikapu kimwe aho no ikipe kuzinga yayisanze ibikapu ngo atware bibiri. igikombe cya shampiyona. Nabo Icyo sinzi, namukundiye yahise ahakana. baba bamwikoreje umusozi. Icyo namukundiye, Binabaye. yanze uburyarya. Yari ati igikombe cya shampiyona ntacyo natwara, biragoye. Interview yatanze bwa mbere ko nibuka icya shampiyona, yaravuze ati mumbabarire. Arabibona ko kugitwara bigoye, igipimo cye cyane ni igikombe cy'amahoro. Ariko Nicyo gikombe. na shampiyona arangije kuwa kangahe? Ah, nibyo tu wa kangahe? Wa kabiri. Ahubwo anarushwa make, kubera ko igihe cyose APR yatakaza ni uko wowe utsinda. Kandi ufite amahirwe kuko uracyayifite imbere yawe. Muzihurira. Ukwezi kwa gatatu barakina. Ninganya utsinde. Niyo nitsindwa utsinde, kugira ngo nubura igikombe ukibure nta kinyuranyo gihari, kuko amahirwe menshi turemera ko APR izagitwara. Ariko kugitwarira ku 9 cyangwa 10 ahubwo si 9 gute? 18. Yayitsinzwe yahitamo 12. 18 z'ukwa gatatu. Hari Bafitanye match. Hari akazi gakomeye Ukwezi cyane. kwa gatatu Ikirane bafitanye cya match. APR nayo itwara ni ryari? APR Ntabwo bari bagena igihe se kizakina. Simbizi. Nari nzi ko ari muri ayo matariki. Ariko aho ni umunsi APR izakina na Rayon, 18 18 z'ukwa z'ukwa gatatu. Ejo bundi ku kwezi Abantu tugiye babyandike. kwinjiramo, cumi Iyo ni n'umunani. match itajya Niyo mpamvu kuvuga rero mushuti wacu Urabona APR Mete ni iya mbere, ngo iyo ni match ivuga ngo. Ngiye kureba umupira ntitaye uzagitwara, utazagitwara. Ni match abantu bose baba bategereje. Uyu mujuriye rero akwiye kubimenya ko Yatangiye akwiye neza. gutsinda. Nta nota aratakaza muri shampiyona rwose. Kuri iyi kipe rero tubona yamanutse, kumbwira ngo itsinze Rayon cyaba ari igitangaza. Niba no mu ntara cya kintu cyari cyarananiye Rayon Sport muri phase aller, Cyo kubura amanota. Match imwe ahakiniye afite atatu. Dukeneye kureba n'iya kabiri. Nibyo, yakuye ako kantu nawe. Dukeneye kureba n'iyi ya kabiri noneho. Atatu. Nuramuka uyandikishije, uyu yaraba ari umwami. Na Sunrise azayabona. Biraba bisobanuye ko Nayabona ejo imodoka n'indege no byashyushye. kwa Mayanja azayabona. Imodoka n'indege biraba byashyushye, igisigaye ari ukongeramo amavuta gusa.